بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. dukomereza rero mu muryango wa gatanu mu gitabo Riyadu Salihin. Ni igitabo turi kugenda twiga muri iyi minsi dusobanura hadithi zinuma imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zikaba ari hadith zijyanye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Riyadu Salihin bisobanuye ubusitani bw'abakora ibikorwa byiza. Iki ni igitabo kigizwe na hadithi zirenga 1800. Tukaba turi mu kugitangira nk'uko abagiye bakurikira bagiye babibona. Ubu turi ku muryango wa gatanu, niwo tugiye gutangira muri iki gitabo, ari wo muryango umwanditsi rahimahullah, umwanditsi w'igitabo Imana imugirire impuhwe, ni umuryango yise Babul Muraqaba, umuryango wigisha ko kwitwararika ku mbibi za Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu muryango iyo tuvuze ngo umuryango ni ukuvuga ngo ni nka chapitre cyangwa se ni isomo ritwigisha ku kwitwararika ku mbago z'Imana. Iyo bavuze imbago z'Imana cyangwa imbibi z'Imana, ni bya bindi Imana yatubujije, al maharim, ibyo Imana yagize ikizira ku bayisilamu, ibyo Imana yagize muharrama, yagize ko biri haram, bibujijwe kuba umuntu yabikora. Uyu muryango cyangwa se iri somo ni ritwigisha, riduhamagarira umuntu ko yarakwiye kwifata akareka ibyo Imana yamubujije. Mbere na mbere nk'uko twagiye tubimenyera muri buri somo iyo turitangiye, umwanditsi rahimahullah Imana imugirire impuhwe yagiye atangizamo hadithi zinuma y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, yagiye atangizamo aya nako ziri muri Quran, aya ebyiri eshatu enye kwanza, hanyuma agahita ashyiramo hadithi. Muri audio ndaza kuvugamo zino aya yashyize muri uyu muryango zigera nko kuri enye, nizo ngiye kuganiraho gusa. Aya ya mbere yashyizemo ni aya iboneka muri suratu shuara, uhere kuri aya ya 218 muri iyo sura kugeza kuri aya ya 219, aho Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. الله سبحانه وتعالى رجلتي نيغاساني نيوي اوبا اوكوريبا مو بيكورغا بياوي بيوس حين تقوم. الله نيوي اوكوريبا ايو اوهاغوروتسي cyangwa se uhagaze mu bikorwa byose urimo. وتقلبك في الساجدين, الله كوريبا igihe uhagaze usenga ndetse n'igihe wubamye uri mu gusenga. Bityo rero iyi aya ni kitwigamo Allah subhanahu wa ta'ala muri aya mbere na mbere, reka turebaho iyi aya ihereye ko ndabona hano mu gitabo batarigeze babishyiramo. Iyi aya aho ihera naho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati watawakkal 'ala al-'azizir rahim, uniringire kuri wa wundi nyiri imbaraga ndetse na nyiri impuhwe ariwe Allah. Alladhi yaraka hina taqum, Allah we ukureba igihe uhagaze uri kumusenga. Wataqallubaka fi sajidin, na cya gihe wubamye Imana ibiri kukureba. Icyo dushakamo ni iki? Ibi ni byo bita al-muraqaba. Al-muraqaba mu cyongereza ni byo bita ngo ni supervising. Imana niyo the biggest supervisor. Allah subhanahu wa ta'ala ni uruta ba supervisors bose babaho, niwe mugenzuzi kuruta abagenzuzi bose babaho. Bisobanuye ngo wahagarara, wakwicara, waryama, Imana ibikureba. Aro dukuramo isomo ryitwa kwitwararika ku by'Imana yakubujije, kuko niyo ikureba iyo uhagaze, iyo wicaye, iyo uryamye, iyo wubamye uri gusenga, buri kimwe cyose Imana ibikureba. Aro niryo somo dukuramo ari byo byitwa al-muraqaba, Imana igenzura ibyo dukora byose. Bityo rero hagomba kubamo kugira gute, hagomba kubaho kwitwararika ku mbibi zayo. Indi aya iri muri iri somo naho Allah subhanahu wa ta'ala muri suratul hadid ni aya ya kane, aho Imana ivuga iti wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ati kandi Allah subhanahu wa ta'ala ari kumwe namwe aho muzaba muri hose. Imana iri kumwe namwe aho muba muri hose. Al-ma'iyya ivugwa hangaha cyangwa uburyo Imana iri kumwe natwe kuvugwa bisobanuye iki? Ntabwo ari ukuba Imana iyo uri mu bwiherero uri kwihagarika Imana ibihari, ntabwo ari uko iri mu cyaha Imana ibihari, oya, ahubwo Imana iri kumwe natwe bisamihi, mu kuba itwumva, buri jambo ryose wavuga Imana irakumva. Wa basarihi, ntaho wajya ngo Imana ntikubone. Wa ilmihi, nta nicyo wakora ngo Imana ntikimenye. Ni ukuvuga ati uburyo Imana iri kumwe n'abantu ni uburyo bwo kuba ibumva, ibareba, inafite ubumenyi kuri buri kimwe cyose bakora. Ntabwo ari uko Imana iri kumwe nawe kuko igendana nawe muri karitsiye aho uri hose, na ahubwo kumva kw'Imana, kureba kw'Imana, ubumenyi bw'Imana buri kumwe nawe aho wajya hose. Aha rero isomo dukuramo ni irihe? Niba Imana iri kumwe nawe aho waba uri hose, bisobanuye tugomba kwigengesera kuri bya bindi yakubujije, kuko nta na kimwe wakora ntikubone, ntikumve, ntikimenye. Mu yindi aya umwanditsi rahimahullah Imana imugirire impuhwe yashyize muri iri somo ni aya iboneka muri suratu Ali Imran.
ikaba ari aya ya gatanu muri iyo sura, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Bisobanuye gutya Imana iti mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala la yakhfa alayhi shay'un, Allah nta kintu na gito gishobora kumwihisha, fil ardi wala fis samaa, yaba ari ku isi yaba ari mu ijuru, nta kintu gishobora kwihisha Imana. Icyo wakora cyose, icyo wavuga cyose, Imana ibikibona ibinakizi bayo nacyumvise, waba uri ku isi waba uri mu ijuru. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, mukuri Allah nta kintu na gito gishobora kumwihisha yaba ari hano ku isi no mu ijuru. Iyi aya icyo twigamo ni cyo bita al muraqaba, kuba Imana igenzura buri kimwe cyose. Aha rero hakabamo kuzirikana yuko Allah subhanahu wa ta'ala niba nta cyamwihisha hano ku isi no mu ijuru, hagomba kubaho kwitwararika kuri ibyo bindi yakubujije, kuko nta na kimwe wakora ngo nta kimenye. Hanyuma hakaza indi aya iri muri uyu muryango iboneka muri suratul fajr, aho Imana muri iyi sura aya 14 Imana itubwira iti inna rabbaka labil mirsad, bisobanuye ati mu by'ukuri nyagasani wawe ahora agenzura. Inna rabbaka labil mirsad, mu by'ukuri Imana yawe ihora igenzura. Allah ahora akora supervising, Imana ihora igenzura buri kimwe cyose abantu babamo na buri kimwe cyose abantu bakora. Ibi rero bigomba kuduha isomo yuko niba Imana ihora itugenzura, tugomba kwitwararika ku mbibize cyangwa se ku byo yatubuje kuba twakora, ndetse n'ibyo yadutegetse tukabikora, kubera ko Imana ihora igenzura n'ubundi. Inna rabbaka labil mirsad, mu by'ukuri nyagasani wawe ahora agenzura ibikorwa by'abagaragu be. No mu yindi aya Allah aratubwira ati kulla yawmin huwa fi sha'n, buri munsi Imana ihora ipanga gahunda zitandukanye, buri munsi Imana ihora mu kazi. Nta munsi n'umwe Imana ivuga ati uyu munsi reka ndeka abantu ntabwo ndi waweze kumenya ibyo barimo, ntibibaho. Buri munsi Imana ihora itegura gahunda zitandukanye. Mu yindi aya iboneka muri suratu Ghafir ni aya 19 muri iyo sura, Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala ati mu byukuri azi buri jisho, ni ukuvuga ati Allah subhanahu wa ta'ala azi buri ibyo, yani kha'inatal a'yun ni yani buri jisho ry'irihemo. Urabona umuntu aramutse akurebye nabi, Imana yo tayari bibizi. Umuntu ashobora kukureba we ntumenye ukureba ariko kureba uko ariko, umuntu ashobora kukureba ariko umutima we urimo ati yaba cyapfaga. Imana subhanahu wa ta'ala yo kwitegereza ijisho rya wa muntu w'umugome izi gutandukanya niba ari ijisho rikwifuriza ibyiza cyangwa niba ari ijisho rikwifuriza ibibi. Wibaze niba Imana izi gutandukanya ijisho ryifuza ibyiza n'ijisho ryifuza ibibi, ese niki wewe wakora noneho ngo Imana ntikimenye? Bimujarrad kureba gusa, Imana ibizi yuko ijisho ryawe rigamije ibyiza cyangwa ijisho ryawe rigamije ibibi. Ni nayo mpamvu Allah yivugira ati ya'lamu kha'inatal a'yun, ijisho ry'irihemo Imana ibirizi. Wama tukhfi as-sudur, kandi Allah subhanahu wa ta'ala zineza nibyihisha mu bituza by'abantu. Nukuvuga ati niyo umuntu yaguhisha ikiri mu gituza cye ntukimenye, Imana yo tayari bayakibonye. Ibiro ni bitwigisha icyo bita al-muraqaba, guhora igihe cyose witwararika ku mategeko y'Imana, kuko wibaze kukuba Imana urebye nabi mugenzi w'Imana ihita imenya ko ari bibi amwifuriza. Uhisha ibibi mugenzi we akabihisha mu gituza cye, Imana tayari bayamumenye. Ese waba urushywa n'iki? Uri kugenda ushaka kugira ikibi wakora, Imana ibikureba ibinakuzi. Walidhalika rero abayisilamu, izi nizo aya umwanditsi rahimahullah Imana imugirire impuhwe yashyize muri uyu muryango, nka aya zibanza kudukangura ziri muri Quran mbere yuko tujya kuri ahadith yazanye. Niyo mpamvu yakomeje avuga ati wal ahadithu fil babi kathiratun, yani wal ayatu fil babi kathiratun wa ma'luma, aya ziri muri uyu muryango ujyanye no kumenya ko Imana ihora itugenzura ni nyinshi, ariko inkeya ni izi ngizi aduhaye. Izi rero nizo aya turebye, tugiye gukomeza tureba hadithi zaje muri uyu muryango. Ni hadithi zigera kuri zingahe? Imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, eshanu, esheshatu, zirindwi, umunani, icyenda. Muri uyu muryango harimo hadithi zigera ku icyenda, ari nazo tugiye kugenda no twiga insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.